Mpinga nzima yabyaye horaye Izikaboro kaborwa mpabuka, iyo ni inka bakabukira ntigende, wavuze urwamo ntihaba, wavuze impundu ikahavana umugeni nka Irene twabaye murakarama bagihoma n'inka riraga yehe. Inkurikirano za Ruganza ziragako tingwino mperekero rugamba ruganira mu nka zirimo amagara, mu mfizi zirimo rusema, sumba mujumba ntuzarara umuhondo, kirazira igicaniro cy'iwacu n'ikiyoke, tingwino nkwereke bihogo iriya nkakwereka musenga iriya naje nzirongoye zigeze mu Buganza ziganza ababisha, iyo neza zigoma ngoma zigoma zigeze Nyaruguru amarembo haruguru rw'abakwe n'abakazana bavuze impundu ati zatashye mu muryango babikurikirana za Ruganza. Uyu mpamagaye. Dore uyu mpamagaye ndaza, yageze mu cyami cya Muribondo, yageze gahingukira agahinda, yanze gukamirwa mu rutoki ngo idatonyangirwaho n'imvura y'amahindi ikabugura umuntu. Rwiyamirira imbuga inkuba zihindura abanyabihogo rwa Yasimubwo mw'Imana yaremye inyamibwa y'iteka. Dore inka y'ineza imara agahinda, yashikuye ishinge ishimangira umwumana itamuye inzobe, izuba rirarasa, zirimo umugabo uragizwe igira rukanda mureba bacuranga iyo rukaza yitwa urukerereza, nanjye umwana wabyabaga. Dore nigagimo niyitegeka imirambi rutabona mu bwiza bahamagaza amaraba. Iyo niyo nyamibwa nabonye, imanzi ntizagaruka zitegereye i Rwamagana, ziri imiryango y'inyamibwa inogeje umuhanagu uwo munsi zere ku imfura ingoma ziturutse gatse bahamagaza sharanga batishaka urugamba rurarema. Dore ingabe yaraye irabutswe utuma umuntu imurambi azindura izogeye ziyongeza ubugira kabiri. Dore Imana yari izikumbuye, zirimo umugabo utabuzwa icyo yamaze, intwari ziratira rwamacumu ya ngoma, imanzi amarere ahandi mashyo yatinye. Dore ni ingabo y'urwego imbere y'inka ni ruhamba na cyuma ntirirwa n'icumu n'ibindi. Turimo rwiyamirira imbuga inkuba zihindura nyabihogo rwa Birigi ya Semugo mw'Imana yaremye inyamibwa y'impeta, ndagiye inkumburwa idashyikira, umwami ayibonye yizanira imbabazi, ingoma zisuma gituruka inu ingoma z'ijoro sha. Reka mbanze buretse utaracutse ariko kambanze nibwire mushiki wanjye bisabaniza bisaba abanza atambukana umukunzi we, amutembereza ubusitani bwa data, nibugara amwereka no mu rwuri amwereke hose.